buriya imvugo y'Imana iruhura umutima ariko ntikemura ikibazo muri uwo mwanya uje imbere y'Imana ikakubwira ngo nzakugaburira ariko wataho kongera ukagira gute kaburara ariko kaburara ni ijambo riva ngo nzagira gute nzakugaburira igihe kijya kigera ya inavuze ngo nzakugaburira ikazi kavuga ngo noneho nduwite nje kukugaburira bikava mu mvugo bikajya mu ngiro ubundi ari ibintu biranga ahantu Kristo ari nuko umwanya ari mutoya harangwa n'ibibazo ahantu Yesu ari haba uruhuri rw'abanyabibazo kabiri haba uruhuri rwo gukemuka kw'ibibazo buri imvugo y'Imana ihumuriza umutima ariko ingiro y'Imana ica agasuzuguro uzi ko ari igihe usenga ngo nzagutabara nzakubakira nzakurengera ugatahana iryo humura ukarigendera ariko agasuzugo kakaguhora ku mutwe ariko iyi ngiro yamanutse ikaza gushyira mu bikorwa umenya ba bandi bavuze aho bagiye nafashe amafaranga nari mfite yose nyaho umugore ndabwira uzongere kumbaza iposho mu kwezi kwa karindwi uzishyura inzu ntuzongere kumvugisha ngiye kuba mu mudendezo njya gusenga ngarutse arambwa ngo y'amafaranga yose wansigiye ntayabuze we yashyize se ngo narambitse mu ntebe ndayabura umugore wanjye namukuru turizera ndavuga rero ntaga mbeshye amafaranga asagi buce nyuma y'icyumweru covid ti nta muntu usohoka akazi kose nari mfite kaba karapfuye mwumva ibyo bintu byambayeho amafaranga yakanyeje mu kwa karindwi ufu akazi nari mfite ufu sigara nta kintu namba mfite mbitse ijwi rimbwira ngo ikibo cyawe nikizabura mifu nikizabura amavuta ariko natesheje agaciro kumba Imana itareba nk'abantu yaraga turi kuwagahunguye ninguha akazi imbere hari ikintu bita covid akazi ni agaciro kazaba gafite ariko kuko ndi Imana ireba imbere ikibo cyawe nikizaburamo ifu nikizaburamo amavuta waba ukora cyangwa udakora imvugo y'Imana uzi ko abantu bayimenyera ya mana se kigivangwa zarongorwa narongorwe turebe zamwubakira ese ko yimutse kandi ahora abwirwa ngo ngizamwubakira imvugo y'Imana barayimenyera ariko ingiro y'Imana nta muntu uyimenyera bareke bakuroge barakwinjiza mu mugambi bareke bakuvuge barakwinjiza mu mugambi bareke bakurwanye barakwinjiza mu mugambi nuka babazwe nabyo bari kutugirira neza haleluya reka tuyibane mu neza babwira iki Imana yantumye kuri mwebwe njya ngira impano yo kurota ariko impano yanjye niyiziho iba mu ijambo ry'Imana kuko kera narakizwa Imana yageze kunsanga rimwe ushobora kubona ari ingoranye mu kwemera isanga ndyamye ahantu nari naraye naraye mu kabari nirarira ahantu soma ijambo narishatse muri bibiliya na n'ubu narayoze imbere y'igitanda hari bibiliya aho hantu mbaza umuntu nawe umwe mutunga bibiliya mu nzu yawe arangije arambwira ngo yifate usome ndambura bibiliya nsoma ijambo ivuga ngo nubwo uri mu byaha nzakurinda kandi uzankorera nafashe bibiliya ndasoma ndatangira ndarihiga ndararibuze haleluya mshimiye Imana rero kuba imbere yanyu amazina yanjye nitwa Rugaba ndi umupapa ufite abahungu babiri n'umukobwa umwe nanjye ndashaka Yesu cyane nje kuvuga ibintu bitatu sindi bubisobanure ndasobanuramo kimwe Imana yambwiye ariko ari ikintu nibutse nigeze kugira umugisha ntazi ko ari umugisha telefone yarampamagaye y'ahantu hakomeye Yesu ashimwe noneho ntabwo nari nzi ko ari ahantu hakomeye kari n'akanomero gasuzuguritse hari nimero ubona ukavuga ati nimero byanga byakunda niyo ukomeye cyangwa niyo umugisha kera niyo wabonaga nimero prive waravuga ati ewa nishigindi cyangwa 0 w'Isatrant siko bimezera hari nimero ubona ukabona ni sawa ukumva kitunzwe cyangwa iturutse ahantu hari izindi zizu ukumva wana yisuzugura 0 7 9 0 7 araho yabangwe ni mano y'inanga Yesu ashimwe telefone irasona ndagira ngo umuco ashaka kuvuga nditaba
umuntu aramamagara ambwira ngo ndashaka kuguha akazi arakambwira ngo ariko wazwa akora test ngo tukarebe ndambwira ntukansuzugure njyewe ku buhanga ko niyumva sindiwo gukora test genda ushaka abandi ese ashimwe sinari nzi uwo ari we ngo ariko waza ndambwira ntabwo bishoboka itana namukupa nawe anyizirikaho ngeze aho narambwira toke none ndagufashe duhurire Nyarutarama kuri Gorilla ngo avance uzakora akazi ese ashimwe njyayo muri make sinari nzi uwo ari we ngezeyo mbona ni umusore winganira nka Trezor w'agakara ava mu modoka aranyibwira ngo niwe rugaba ni njye ndamusuhuza akubita akavugirizo agira gutya mbona abandi bavuye mu mamodoka ese ashimwe ndebye imyenda bambara menya bariho aleluya tavuga ninde nibye ninde nishe ninde nabeshye kuko buri imyenda y'abasirikare iratandukanye aho hano kugira ngo uje kuhakora habanza protocole ya kuza kukureba ukuvuga ukute mbere yo kujya aho hano mbabonye shaka kwiruka baranyibwira bamwe ngo shirimumu ariko nubwo duhuye amafaranga nzakorera twamaze kuyavugana nana mupinze kuko numvaga ntazi wari baranyibwira ndavuga okay nkuri ibyo bansaba barataha nanjye ndataha umunsi nyirize no gukora kwa kakazi ngiye sangana urugo ruteye ubwoba ese shiyo inshuti zanjye twahahuriye nabakoraho ngabahambonye batangiye kunyikundishaho barambwira ati nta kuna ahantu utahakura ikintu ese shiyo hari bukuru harahantu hakomeye namwe mwibaza aho hantu murimo muranyumva abandi bakamwe ngo ufite ibibazo basi mfasha sinamubwiye icyo ndi bukorere ngurize ku mafaranga wapatanye aha kuko ufite kofi baguhaye Imana ishimwe nanjye ndababara mu mutima ndumva ngo iyo menya ko ndi buza nari kubona ati amafaranga kuko ngo urashaka isi kibasi kugira uzaza mpfa kuvuga nyine nk'ibimenyerewe haleluya narababaye nkora nimyoza kubera ko namenya aho ndi nakererewe nshatse kuvuga iki rero nshaka kubwira abana b'Imana urusu urugo rw'umuntu dufite umugisha ko tujya imbere y'Imana tuzi Bwana Yesu asifiwe ntabwo ari umuntu twasuye tutazi icyatumye mvuga make nta makuru nari mfite ninde muntu hano udafite amakuru y'ijuru ninde muntu hano utazi umugabo witwa Yesu Kristo ninde utazi ibyo yakoze ubu ninde muntu bafata muri mwe bakamujyana kwa perezida afite deni ryo kwishyura inzu ese perezida kwaje ngo Trezo ufite ikihe kibazo wavuga ngo ufite deni ryo kwishyura inzu nubwo ari cyo kibazo ufite cyangwa wahindurukamo ubwira ngo nyubakira inzu munyuve mu mwuka kubera iki wamenye ko umuntu uri imbere ashobora byose nimugwize kwizera haleluya wahindura Yesu ashimwe nago wakongera kuvuga ikibazo kideni ubushize batwigishije neza Brenda wabivuze ndabyibukura mugabo wankoze ku mutima irene kumenya gusenga imbere y'Imana kumenya gusaba Yesu ashimwe icyatumye mbabara ubu ninjye wari wavuze mu mafaranga ariko menye uwo muntu narababaye icyatumye abandi bansaba batangira kunguza nuko bambonye hakomeye baba ngo kuva wageza hakomeye urahakura ibikomeye byanga byakunda amateka arahinduka ariko ubupfapfa bwo kutabse n'ubupfapfa nazize kutamenya none wowe wagize umugisha uri imbere ya Kristo Yesu umwami w'abantu umutware w'abatware wabajwe ni deni ry'inzu kandi wamuje imbere ufite amakuru uzi uwariwe haleluya haleluya Imana niduhe kwizera naratashe ndababara kwerikwere nayo umunsi byanze kumvamo urampamagara ngagukubita igifakture ugasigara wirwariza wavuga make ariko mba navuze mu kwizera
hari igihe ngikubita kikagwa ku muntu akagicakira nkumbona aracyembeye ngavuga ati ndakwishe rero mu bintu usengera agura haleluya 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 mu minota mfite tugiye kuganira ijambo navuze ngo nahaye umutwe uvuga ngo Imana ije gusohoza icyo yavuze cyangwa se Imana ije gushyira mu ngiro imvugo yayo buriya imvugo y'Imana iruhura umutima ariko ntikemura ikibazo muri uwo mwanya uje imbere y'Imana ikakubwira ngo nzakugaburira Yesu ashimwe ariko wataho kongera ukagira gute ukaburara ariko ukaburara n'ijambo rivuga ngo nzagira gute nzakugaburira igihe kijya kigera ya inavuze ngo nzakugaburira ikazi kavuga ngo noneho nduwite nje kukugaburira bikava mu mvugo bikajya mu ngiro aharaho birumvikanye n'ikinyarwanda cyiza nijoro ndi gusenga iri jambo Imana yari imaye ndavuga ngo mana urakoze cyane nanjye kuba magaze hano yajyaga imbwira kera ngo uzankorera none ubu magaze mukira Yesu ashimwe haleluya ariko irambwira ngo irakorana n'umuntu ufite kwizera Yesu ashimwe itangiriro 21 murongo wa mbere n'uwa kabiri some Uwiteka agenderera Sara nkuko yavuze agira ate nkuko yavuze Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije Sara asama inda ya Abraham ashaje babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze amen Uwiteka agenderera Sara nkuko yavuze. Iki ni igihe cyawe. Imana igenderera Sara na Abraham. Sara arafite imyaka 99. Abraham ashaje ari mu ijana. Irababwira ngo uzasama inda uzabyara umwana w'umuhungu. Abraham araseka arabangoya ntago bishoboka ahubwo umere ishumayire umugisha. Impamvu yavuze atyo nuko yabonaga ko bidashoboka Yesu ashimwe babibwiye Sara nawe ngo araturika araseka niki cyamusekeje yavuze ati ariko naba aba bamarayika banywa nguvu umukecuru w'imyaka 99 ufite umugabo w'imyaka 100 yasamate nicyo cyamusekeje haleluya icyo cyari igihe Imana iri kuvuga ntabwo cyari igihe Imana igiye kubikora wavuganye n'Imana uraje ubona iki Imana yavuganye nawe Pastor Mukanya arabana senge akakubwira ngo akira miliyari wabona wabifashe nk'ibisanzwe nigeze gusenga n'umukozi w'Imana arambwira ngo uzatunga amafaranga arayambwira n'ababeshye n'ukuri nanjye ndaseka numvaga ibintu ambwira bidashoboka ngeze mu rugo ijwi rirambwira ngo wasetse iki ndi muri salo ndavuga ko si ibintu yitwa Fabrice yambwiye wowe mana ubona ari amafaranga yava he iramwa ngo fata bibiliya somera ijambo ngo mbese hari ikinanira Imana Yesu ashimwe hari inkuru iri mu gitabo cya Luka y'umugore wari umaranye igihe uburwayi mu mugongo ni Luka 18:50 uyu mugore yagize kwizera amenya ko Yesu yaje icyo gihe ubundi ari ibintu biranga ahantu kristali nuko umwanya ari mutoya harangwa n'ibibazo ahantu Yesu ari haba uruhuri rw'abanyabibazo kabiri haba uruhuri rwo gukemuka kw'ibibazo muperereze mure muri bihantu Kristo yabagari abazanaga abantu mu ngobyi abajwigiraga abasakamburaga hejuru bakamanura abantu ariko ikindi abantu bahavaga bikoreye uburiri bwabo Yesu aragaruka uyu mugore arabimenya hari abanje umugabo witwa Yayiro wari uje kubwira Kristo ngo umwana wawe yapfuye afite akana k'agakobwa gafite imyaka 12 amubwira ngo kararwaye Yesu ashimwe
Uyu mugore nawe araza abona Yesu ariko ngo abantu bari benshi babyigana atashobora kumugeraho. Afata decision nta muntu abwiye. Kamabwiye. Mwari muzi ko ubwinshi bw'amasengesho budakemura ikibazo. Ubwinshi bw'amasengesho niwe kemura ikibazo. Butanga ihumure ariko ikibazo gikemurwa no kwizera. Yesu ashimwe. Hari inkuru njya numva sinzi nimba ari ngo abantu babiri bahuriye ku musozi. Umwe ari gusengera amafaranga menshi, undi asengera ibihumbi 20, undi amwumvisha aramugaya. Ambwira ati reka nkwishyura ifite uzushyigikire. Kuko ndabona ibyo urimo wowe ntutazi ibyo uri kuvuga. Undi ati mana ndashaka miliyari 10. Undi uyu we yasaze. Mibihumbi veni witeka mana. Veni koko. Wavuye Kigali, wurira umusozi, uzanywe na veni. Reka njye nyaguhe. Yesu ashimwe. Noneho nyumfashe gusenga. Duhamagare yaye iyahaye umwe veni no yahandi miliyari ahubwo byatewe nuko bayifata tekereza byagutse Yesu ashimwe turi ku ijambo rivanga Imana ije gukura mu ngiro mu mvugo ije gushyira mu ngiro ibyo yavuganye na buri imvugo y'Imana ihumuriza umutima ariko ingiro y'Imana ica gasuzuguro uzi ko ari igihe usenga ngo nzagutabara nzakubakira nzakurengera ugatahana iryo humura ukarigendera muri kagasuzugo kakaguhora ku mutwe ariko iyi ngiro yamanutse ikaza gushyira mu bikorwa numenya babandi bavuze aho bagiye Yesu ashimwe cyane nari ngiri kuri uyu mugore afata icyemezo mu mutima arabanga ngo nta muntu ndi bubwire ndabyigana mpaka ngewe sindi buvuge ngo basengere sindi buvuge ngo bigende gutya Yesu ashimwe mpaka nkoze ku mwenda we aca mu bana mukoraho ntihagira n'umuntu ubimenya Yesu ashimwe Yesu ubwo aravanga ariko hari umuntu unkozeho Petero aravuga ati ariko mwigisha ufite ikibazo aka kavuyo k'abantu bakugwira n'indi ugukozeho Yesu ashimwe haleluya haleluya aravuga ati ariko njye nabimenya hari umuntu unkozeho kuko numvisha imbaraga imvuyemo ngo umugore abibonye aravuga ati ni njyewe aramwibwiye amwa ngo kwizera kwawe kuragukijije yigeze avuga ngo nsengera yigeze avuga ngo ndambiraho ibiganza yigeze batoba kono ngo bakamusige ku maso kwizera k'umutima we kwamuhesheje gukira nimureke tugire kwizera Yesu ashimwe ibyo bikiba muri ako kanya Yayiro waje uvuga ngo basengere umwana hahita haza umurumbwe ati wikwirirwa urusha umwigisha wimugoro umukobwa wageze gute arapfuye Yesu ashimwe ngo wikwirirwa ugora umwigisha umukobwa wawe aka kanya ubu tuvugana ashizemo umwuka Imana ishimwe haleluya 49 ngo nuka kivuga haza umuntu uvuye mu nzu ya wa mutware w'isinagogi ati umukobwa wawe yapfuye wikwirirwa urusha umwigisha ariko Yesu abyumvise aramusubiza ati witinya izere gusa arakira kandi uyu mwana yari yapfuye yamaze gupfa Yesu ashimwe haleluya haleluya gira kwizera humura nubwo byaba byarapfuye upfa kubamenya amakuru ko Kristo ari hano ikibazo we waje hano wamenya umuntu uri imbere utashyuze umuntu uvuye imbere utashyuze umuntu uvuganye nawe ako uzi ko umuyobozi aguha promesa bwacya mu gitondo bakamukuraho none rya sezerano yaguhaye rijyana nawe Imana ishimwe haleluya rijyana nawe ariko Kristo kinavuga ntaho aragikurikirana mpaka gisohoje ndi kuvugana n'abantu basenze Imana ntabwo mbabwira amasezerano mwabwiwe ndababwira kuba mu masezerano mukoze Imana Bishop avuga ngo igiye gukora ikintu gisha igisha gisimbuye ibyari bihari Yesu ashimwe icyo gisha nicyo wabwiwe n'Uwiteka utari wabona nicyo kigiye kubaho ntabwo nzi ikintu kigiye kuba ariko kirahari ariko hari ikintu Yesu ashimwe Sara w'imyaka 99 avuga ngo ninde warabwiye Abrahamu ko tuzabyara Uwiteka aradusekeje
uzi ikintu cyafashije Sara kubyara uyu mwana reka soze abaheburayi 11:11 hagira udusomera ubundi dushima Imana gusa aruhabonye reka amasomo kwizera niko kwatumye na Sara abashishwa gusama inda nubwo yaracuze kuko yatekereje ko yasezeranije ariyo kwizerwa reka subiremo kwizera niko kwatumye na Sara abashishwa ijambo kubashishwa hari umufasha ufashije icyo kintu ari we Kristo wasezeranije ariko Sara abigizemo uruhare rwo kwizera abashishwa gusama inda yavuze nubwo yari yaracuze haleluya Imana itubwira ibintu bikomeye ikitubuza kwizera nuko tutibona nk'abakomeye niyo mpamvu tutizera mwumva ikintu cyaza kuvugana Imana ituvugaho ibintu bikomeye kuko twe tutibona nk'abakomeye tukagira ngo ntabwo ari ibyacu ariko iyo wibonye nk'ukomeye ntabwo utangazwa n'ibintu Imana ikuvuzeho Imana ihimbazwe uzi gusanga umuntu wabwiri utagira ha utagira akazi utagira shinge na rugero ukamwa ngo mbonye utungisha abantu benshi ubu ndi kwibona kera sindi kwibona ubu ngubu ndi kugenda nk'uwa kera kandi ni mu gihe cya none ntabwo murimo muranyumva ndi kugenda nk'uwa kera uwa kera mvuga n'uwa Kristo yavuze ndashaka kugenda nkawe kandi naragira muri icyo gihe hari umukozi w'Imana wakoze igiterane mu kwa 12 iryo jambo ryanze kumvamo akita ngo kwambuka mbere yo kwambuka acita kwambuka mbere yo kwambuka haleluya haleluya Yesu ashimwe Sara bashishwa gusama inda kuko yagize kwizera Imana ihimbazwe yasezeranije niyo kwizerwa no kubikora izabikora kandi giye gukora ibintu Imana yagiye kubamagaza hano Pastor Imana iguhe umugisha Haleluya. Si tugiye kuzaya tubana nzaguha ubuhamya ku buryo uzajya ugera imbere y'Imana nundebe uvuge ngo ndasubizwa. Nzaguha ubuhamya ku buryo uzajya uvuga ngo mana nshingiye ku bintu kuri ura rugaba mbona. Sha wapfuye arazuka. Haleluya. Ku buryo utirirwa wigora. Nge mama wanjye ntabwo ajya senga ibintu byinshi. Aravuga ngo mana nshingiye ku mana y'umwana wanjye. Ibi bintu biraba si Imana senga ahubwo ni Imana yabonye ikora ibintu ku mwana we atakekaga aba ngo nimba Uwiteka warafashe rugabo ukabigenza gutya na gutya na gutya akaba ameze gutya ibi bintu biragenda gutya sinshidikanye ega Imana tuyirebera mu byo yakoze ntabwo tuyirebera mu byiza kuko nta nibyo tuzi hashimwe aba bantu bakera bakubititse bagateseka ariko bakayibona Irene yaratubwiye ngo abisirayeli ngo umunsi batinyutse gusaba Imana inyama mu butayu ngo nuko bari bahishura Imana iyariyo ariko ubundi gute babavana kwa farao nibitangaze yakore muri Egiputa igatembesha amazi mu rutare ikabambutsa inyanja itukuri kayicamo kabiri bagera mu batayu ngo nibatungisha imitsima nanjye kuko nashingira ku byo wakoze ntago naterwa isoni no kugusaba inyama mu butayu bari bago ari kubundi turaryiye umutsima kubera iki nimba waciye inyanja itukuramo kabiri ugatembesha amazi yehe mu rutare nta gituma ngira isoni zo kugusaba inyama mu butayu bari bago dushingiye ku byo wakoze duhereza inyama twirire haleluya nta kindi cyabateye confidence yo kuvuga ibyo bintu narindi gusenga ejo bundi sengera inzu ijwi riracecekesha ngo ceceka sengera inzirenze iyo ngwi uri kuvuka none nange kubisengera ndaseka yego ndakwisekera
ariko uko nkomeza kubisengera ngira umwana w'umuhanuzi mutoye buri gihe ngiye kwimuka ni ubivuga aramwanga ahantu twaharambiwe kandi afite imyaka ine amaze igihe atuzonga aha naharambiwe kandi ahantu ndi mamaza nk'amezi atandatu ntajya ari uwiteka uvuze Yesu ashimwe ndimo senga ndarema numva ndi mu mbaraga ndavuga mana pu ndambuye inzu y'ibyumba ndashaka inzu y'ibyumba bitanu nzashyiramo icyumba cy'amasengesho sinshaka inzu ibana n'abantu ndashaka njyenyine hano mu gipangu njyenyine bukeye mbona ndahabaye none nayo imbanye ntoshye ndicuza n'abantu kuki cya gihe ndi muri ya mwanya wo gutegeka kuki navuze ibyumba bitanu uzi ko mvuga icumi mba mbifite ariko namenye umugabo ndi imbere haleluya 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 imana igiye gukora icyo yavuganye nawe hari igihe imana iguhanurira ibintu mu iteraniro bene so bagaseka kubera uko bakubona dusengana n'abantu utamenye ukuntu bateye ikaba ngo nkugize gutya bakaryana nk'urwara ateye ntabwo byavamo ese undi uruhanuye azi uwahanuriye uwo ari we ariko abahanuzi ni mikorofone burya akanwa nakuwiteka imana ishimwe haleluya haleluya bakaryana inzara ariko imana ije kwiyubahisha ku cyo yavuganye nawe iri jambo riramfashije uziko guhagarara hano ari ibintu imana yavuze ba nusubize ngo ahantu haroroshye magaze pastor agahantu hago horoshye aha nadiguye niyo waba urafanda uri general ushobora kuza ukicara ariko ni wahagarara kubimeze ubu ni imana ibyo yavuze iri kubisohoza kandi ushobora gusanga guhagarara aha niho hazamesha ibyirwa imbwira bikomeye natekereza kuko nge ntabwo nshyiraho inzira kugira ngo ugire kwizera kuko wahawe nagiye gusenga rimwe ndi gusaba akazi nari maze iminsi mpamagarwa n'abantu akazi nikorera kandi ngira umugisha wo guhura n'abantu bakomeye so kwirahira cyo kuba nta muntu ukomeye guhera kuri perezida wa Repubulika naragiriwe gusa urumva akazi katamuza n'abantu kandi iyo ngeze mu ngo zabo fata mikoro nkavuga naba mvuga inka n'abanyobo buko ariko mfite mikoro nshyiraho agakeregeshwa kanjye bivuga ngo iyo mvuga nakoma mu mashyi tunaho yavuga ngo ndakuze ndangije njya gusaba akazi bagira ngo wumve ndavuga ngo ariko aba bantu bose tuziranye abanyenganda na hari bamwe ngo uze tuguha akazi noneho nabagera imbere bavuga ngo tuzabona n'ejo undi akamwe ngo uje uzaze utangire akazi uhamagare kanaka usinye utangire akazi najyayo bigapfa ndavuga ngo aba nabazimu njya ku musozi gusenga ndi gusenga ndavuga mana ikintu cica akazi kange gikubitwe hasi gipfe yeyeyeyeye ndirukanga umusozi w'imasoro ndawumara ijwi ngiye gutarambwa ngo ikibo cyawe nikizaburamo amavuta nikizaburamo ifu ndangije uyikoma amashyi ngiye narababaye ndavuga mana kuva navuka sindabwirirwa ntago ndabura mu mugisha nagize ibyo narabibonye none ko nshaka akazi urambwira ikibo urabona nabwirirwa kuko buri wese agira ikigeragezo cye ngikinzara ntukimbaze kuva navuka ariko hari ukindi ukizi nawe ufite ikindi cyanzonze sinkwiyemeyeho Yesu ashimwe naha mbabaye ndakaye ngeze mu rugo ndaryama ariko numva na neza ariko iryo jwi ndibika hehe ku mutima covid itangira yaje mu kwa gatatu matariki nafashe amafaranga nari mfite yose nyaho umugore ndabwira uzongere kumbaza iposho mu kwezi kwa karindwi uzishyura inzu ntuzongere kumvugisha ngiye kuba mu mudendezo njya gusenga ngarutse arambwa ngo y'amafaranga yose wansigiye ntayabuze wayashyize se munarambitse mu ntebe ndayabura yewe umugore wanjye namukuru turizera ndavuga rero ntaga mbeshye amafaranga asagiye buca nyuma y'icyumweru covid ti nta muntu usohoka akazi kose nari mfite kaba karapfuye mwumve ibyo bintu byambayeho amafaranga yakanyeje mu kwa karindwi ufu akazi nari mfite ufu sigara nta kintu namba mfite mbitsijwe rimbwira ngo ikibo cyawe nikizaburamo ifu nikizabura amavuta ariko natesheje agaciro kubera ko njya gusenga si cyo nashakaga kumba imana itareba nk'abantu yaragatari kuwa gahunguye ninguha akazi
imbere hari ikintu bita covid akazi n'agaciro kazaba gafite ariko kuko ndi imana ireba imbere ikibo cyawe ni kizaburamo ifu ni kizaburamo amavuta waba ukora cyangwa udakora haleluya yesu ashimwe nubwo mvuga kwizera ikikuriza nubwo utakibona ariko igikwiriye kiraho iteka yagiteguye hari guzahanurira ndashaka iki ndashaka iki utakibwirwa umukozi imana atakivugaho ukumva nufashijwe aca wewe ikingenzi uwiteka yakibonye tahushimire muri icyo kingenzi ndangije nese ngena ndapfuka maravuga mana ndasebye ya mafaranga barayariye uyu mugore se munige nkora iki yesu ashimwe mfuka myijwi rirambwa ngo ibuka turi kumwe ku musozi narakubwiye ngo ikibo cyawe ni kizabura mifu ni kizabura amavuta ngo nanga amafaranga ngo ndebe ku Imana yama yandi kubera iki Imana ari yamahe igikwiye aho niho nsoreje rero birashoboka papa icyo wajuririra ari ururabo Imana ikakubwira ngo nguha ikiwe nuko ikiwe ari cyo gikwiriye haleluya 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 ukazurira bizika kureba ati no nayo nguhaye nguhaye gakondo mu Rwanda kandi nyiguhaye igitaramo ukavuza induru Imana yacira reba kandi imenye igikwiriye ntugire impungenge izere Kristo izere Yesu niwe wenyine umenye igikwiye haleluya haleluya niwugira gute tahanira ijambo iby'Imana yavuganye nawe bigiye kuva mu mvugo bize mu ngiro ariko uziko aka kanda kibutse imvugo y'Imana uziko abantu bayimenyera ya mana se kigivangwa zarongorwa narongorwe turebe siko bigendara ngizamwubakira ese ko yimutse kandi ahora abwirwa ngo ngizamwubakira imvugo y'Imana barayimenyera ariko ingiro y'Imana nta muntu yimenyera injiro y'Imana nta muntu uyimenye turi kuvuga kubaka nibyavuzwe ngo uruziga uruziga igihe cyo kuvuga uruziga kirarangiye hagiye kuba igihe cyo kugaragaza uruziga kuko yasezeranije niyo kwizera haleluya wewe wikangwa n'intambara ujye ukunda intambara burankunda intambara iyo muye n'intambara menya ko inyuma y'intambara hari ikintu kigiye kuba muziki iyo muri Dekaya adahura n'intambara ngo Hamani amarike igiti atanga inzandiko zo kwica abayuda muri Dekaya iri kuzapfa ari umuzamu icyatumye muri Dekaya avanwa ku irembo akagibwamo agahinduka umugabo w'ingabo ni Hamani wamanitse igiti cyo kumubambaho n'inzandiko yabonye inzandiko abona igitarabati kabaye ajya gusenga ava ku irembo yesu ashimwe ahinduka intambara ni umugisha kuba turiho natwe ni ukubera habaye intambara yesu yaje afite misiyo yuda aramugambanira biremera araserebura bariya baradateka ari umwana w'imana kuba tumugambane menya ari feki menya ari umuntu usanzwe kumba kagambane gaciyemo kari kwinjiza kristo mu mugambi wamuzanye baramuhambira yesu niyavuga bagira ngo byakunze yesu ashimwe barakubita niyavuga barabata ariko wa muntu ni feke byaciyemo baramubamba niyavuga bagira ngo byaciyemo ageze ku musaraba barabango byose bigeze gute byarangije haleluya kumba umugambi w'Imana yarawindiyemo bareke bakuroge barakwinjiza mu mugambi bareke bakuvuge barakwinjiza mu mugambi bareke bakurwanye barakwinjiza mu mugambi nukababazwe nabyo bari kutugirira neza iyo riratanura ry'umuriro Nebukadinezari ataricana imbere ya Meshaka Shaduraka na Abedenego bari abahungu bari kuguma ahantu bari bari ariko bararicanye baravuga ati nta kibazo ubwo abandi barashungire ngo buvuga ko ari uburokore bagiye guhuta mu muriro barabazirika baraterura abajugunya mu muriro batwabarokore batuse ya mana yabo iri he ariko bageze mu muriro Imana yabo iragaragara
ijambo riva ngo muri intorezo rya igidushyira mu bibazo kugira ngo yigaragaze. Haleluya. Nawe niba ufite ibindi binsunikireho gukuri kungirira neza, uratuma icyohero cy'Imana kigaragara. Niyo mpamvu nayo yagiye gushaka urubyaro gutanga umwana, ijya ku mukecuru imyaka 99. Ubundi Yesu akunda ahantu hari ibintu bishoboka, aho niho Yesu yigira. Nibikunda niho yigira, biranuka niho yigira. Kwa biratunganye saza hakurije nta kintu kiriyo. Yikundira wabo w'impfubyi, kwikundira kubapfakazi, kwikundira abandi batagira shinge na rugero, kugira ngo abahagare iruhande izina rye rigaragare. Aleluya. Akiri iki Imana yavuganye nawe? Akiri iki Imana yavuganye nawe? Ubu njye nahise nkora urutonde, ndi kugenda mpanga ngo ibi nibizi. Yesu ashimwe. Imvugo y'Imana iruhura umutima, ariko ingiro y'Imana ituzisha umutima rwose. Ica agasuzuguro, gakura agasuzuguro. Yesu ashimwe. Bagaceceka bavuga ngo niwe cyangwa siwe. Ntabwo bemera imvugo, ariko ingiro irabakanda. Bagaceceka ngo ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Iyi ngiro Imana y'isi n'ijuru. Haleluya. Uyu mukecuru akubwira ati uwiteka ambwiye ngo nzasoma bure nuko Mana tuguhaye icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu. Izina ryawe nirishimwe. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Na yindi mana ibaho ihwanye nawe. Uri Imana yo kwizerwa. Uri Imana nziza. Uri Imana. Ndagushimiye kunejeje imitima yacu. Ndagushimiye kuvanya ibihe mu mvugo ukabishyize mu ngiro. Wigeze uhanga iby'amatwi atumvise ngo n'iby'amaso atigeze abona. Ngibyo byose wabiteguriye abagukunda mwami Imana. Ndagushimiye. Turambuye amaboko turakiriye. Kuduhaye ibyo wasezeranyije. Wajya kubitubwira, rimwe tugashidikanya nitunizere, abandi tugaseka nka Sara, ariko naho tutakwizera Imana yo kwizerwa. Kuko usohoza isezerano wasezeranyije nyaguhora ku ngoma mwana. Turagushimye kubikoze. Tuzakuvuga mu mahanga. Iyi ngiro ibugiye gukora, nubwo twe tutavuga byo bizivugira, nubwo twe tutabyamamaza byo biziyamamaza, kuko ari ingiro nyaguhora ku ngoma mwami wanjye. Tukuramburiye amaboko. Icyubahiro ni kibi cyawe. Tukuramburiye amaboko Yesu. Icyubahiro ni kibi cyawe. Tukuramburiye amaboko. Shimirwe imirimo y'amaboko. Tukuramburiye amaboko baba. Shimirwe imbabazi. Tukuramburiye amaboko. Tukuramburiye amaboko. Izina ryawe nirishimwe. Izina ryawe niryubahwe. Kukinguye ijuru, kukoze mu bubiko bwawe, kukoze mu buturo bwawe, ukaduha icyo wavuze, icyo wasezeranije. Amaso yacu arakibonye, ibiganza byacu biracyakiriye, imitima yacu inyuzwe nabyo. Tugukomeye amashyi menshi mwami w'abantu, tugukomeye amashyi menshi Kristo mwiza. Icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka dukomere rugaba amashyi.